Ambassador Robert Masozera intebe y'inteko mu nteko y'umuco nyakubahwa ba Ambassador kuri iki kiganiro bayobozi mu nzego zitandukanye babyeyi muri hano banyarwanda muri mu mahanga nabanza kubashimira mwese ndabanza gushimira abantu bose bagize uruhare mu gutegura uyu munsi wo kwizihiza umuco umunsi mpuzamahanga w'ururimi kavukire ku nshuro ya 21 hamwe n'abanyarwanda baba mu mahanga ndashimira kandi mwese abatanze ibiganiro bijyanye n'uyu munsi ibiganiro byagiriye benshi akamaro abakurikiye ku mbuga nkoranyambaga bari muri iyo sare n'abakurikiye mu buryo bwose bwerekanye iki kiganiro mwakoze cyane ururimi kavukire ndetse n'umuco n'indangagaciro z'umwe n'igihugu uwo ari we wese agomba kuba afite nizo ziranga umuntu uwo ari we nizo zigena uwo ari we nizo zigutandukanya n'abandi ururimi rwacu rero ruraduhuza aho tuba hose haba mu gihugu cyangwa se hanze y'igihugu ururimi rw'umuntu ni kimwe mu bigize umuco w'umuntu nkatwe abanyarwanda rero ururimi rwacu ruvuze kinini cyane ku muco wacu kuko nirwo rwuzuza umuco wacu ururimi kavukire rero tugomba kurusigasira cyane tukarwitaho kandi ntitubone ntitugire n'impamvu n'imwe twatanga yatubuza kurumenya no kurutoza abana bacu iyo mpamvu nta yihari birumvikana kumenya ururimi no kurumenya neza ni ibintu bitandukanye ariko kuruvuga ukumvikana birashoboka ndibaza ko na benshi turi hano twese atari ko turi abahanga mu rurimi rw'ikinyarwanda batanze n'ikizami sinzi ko twese ariko twabona amanota menshi jyewe ubwanjye hari diskuru banyandikiye hano ariko nirinze kuyisoma kuko ni gake cyane usoma diskuru y'ikinyarwanda nakora amakosa menshi nyisoma ku mpamvu z'uko ntigeze niga ikinyarwanda mu ishuri ntabwo nigeze niga ikinyarwanda mu ishuri iyo bacyanditse rero kugira ngo bikurikiranye biragoye cyane ayo ni amateka yacu ariko ntibivuze ko ntashobora kuvuga nkumvikana iyo mvuze turumvikana kandi buri gihe umuntu aharanira n'ibyo atazi kwiteza imbere ubu buri mwaka buri gihe tugenda tumenya ururimi kurushaho ni byiza rero ko ururimi kavukire kuko ari indangagaciro z'ubwenegihugu ni byiza ko turuzirikana cyane cyane urubyiruko kuko igihe cyose iyo umwenegihugu yibagiwe ururimi rwe n'imico ye akabikora nkana aba atakira umwenegihugu wuzuye bityo akabura aho abarizwa akabura uko yitwa n'ahandi ashaka kujya ntahabi ntabwo kumenya ururimi rw'abandi rutari urwawe rukugira abo bandi ntabwo bikunda nta nubwo byashoboka Ambassador Masozera mu ijambo yavuze ati ubwo minisitiri araza kubaha urugero rw'aho yabaga naboneraho n'umwanya wo kurubaha koko uza ayo mateka hano ngira ngo ni umubyeyi Maria Yohana abandi mushobora kuba muyazi cyangwa se mutanayazi mu gihumbi 1982 mu gihugu twabagamo cy'Ubugande ubuyobozi bwari buhari icyo gihe
bwirukanye abanyarwanda abanyarwanda bari baravuye mu nkambi z'impunzi bakajya gutura mu mijyi cyangwa se mu byaro bya bene igihugu icyo gihe baratwirukanye bafashe umugambi wo kutwirukanye ariko buri buke ngo batwirukane ari umuhungu w'inshuti yanjye w'umwene gihugu mu bwoko bwo bita abanyankore yaraje aramburira ari inshuti yanjye magara aramburira ati ejo bazabirukana ati hari inama yakozwe kuba zirukana abanyarwanda ntese konzi ikinyankore ikinyankore ni ururimi rwaho ngaho twabaga kandi koko nari nkizi no kumurusha uwo mwana kandi ari umunyankore ati ibyo ntacyo biri bigufasha ati kumenya ikinyankore ntabwo bikugira umunyankore umugambi wafashwe ko bakwirukana nese wowe ko uzi ikinyarwanda nawe yarazi ikinyarwanda ndamwibuka izina rye yitwaga Mbabazi Deus ni wowe Deus ko uzi ikinyarwanda cyinshi cyane ntabwo ntibari gukwirukana nawe atoya ati kuba nzi ikinyarwanda ntabwo bingira umunyarwanda nkawe ubwo yarazi ikinyarwanda kubera iki kubera aho twabaga ngo nashaka kubereka ko ikinyarwanda n'umuco nyarwanda ari umuco ukomeye cyane twabaga turi bakeya cyane duturanye n'abanyamahanga benshi cyane ariko kubera ko twaragiraga inka nabo bana b'abanyamahanga kandi twe turi abanyarwanda bake ugasanga twarabigishije ikinyarwanda aricyo twirirwa tuvuga ugasanga bavuga ururimi rwacu kandi aritwe turi bakeye bari bo benshi kandi ari abene igihugu murumva ko ururimi rwacu rurakomeye ruranaganza cyane ariko si ururimi gusa ni n'umuco ubwo mu gitondo nyine babyutse batwirukana baratwirukana baturuha mu Rwanda ayo ni amateka maremare tugeze mu Rwanda Habyarimana aratwakira dushyira mu nkambi y'impunzi ati muri abagande ubwo tubura hose tubuze kuba abagande tubuze no kuba abanyarwanda ariko tuza kugira amahirwe urubyiruko twari kumwe rwinshi cyane muri 90 oke mbere yaho tubona uburyo tujya gutozwa no kwitoza mu bijyanye no kubohora ibihugu dukora ku kazi mu bindi bihugu karangiye haza amahirwe yo kubohora igihugu cyacu siko twabonye tugera ahantu uvuga ikinyarwanda wisanzuye utikanga utari bahirwe no hino numvise nasubirayo nkagenda mvuga ikinyarwanda kugira ngo babone ko bamfashije kunyirukana ariko ayo na amateka rero abana bacu barererwa mu mahanga nta rwitwazo na rumwe rwose rwo kutamenya ururimi rwacu twebwe twajyaga kwiga turi abana mu mahanga mu ishuri tukiga ururimi rwaho ubwo cyabaga ari ikinyankore tukakiga kucyandika niyo mpamvu gusoma no kwandika ikinyarwanda hano twebwe bitugora bamwe kuko hariya twigaga kwandika no gusoma indimi za hariya ariko wagera ku irembo mu marembo y'iwanyu ubwo urwo ruri mukabu urusizaho mugahita muhindura mu kinyarwanda twari tumeze nka za robots icyo gihe watungukaga marembo y'iwanyu ugahita uhindura ikinyarwanda mu gitondo wajya kwiga warenga marembo y'iwanyu ugahindura mu rundi rurimi murumva ingorane twagize impamvu wagombaga guhindura ururimi ugiye kugera mu rugo nuko habaga hari umusaza aho ngaho uri buhinguka imbere ye utari buze umubwira mwiriwe mu rundi rurimi yaraguhitanaga ababyeyi bacu rero bakoze neza cyane baradufashije gusigasira ururimi rwacu na hano mu Rwanda n'ababaga hano mu Rwanda byari byoroshye guta umuco no gutururimi bitewe na politiki itari nziza kuko
abantu bose abantu baribeshya ngo iyo uteye imbere iyo usirimutse ikintu cya mbere ugomba gutakwiyambura n'icyo ufite n'ingende gahinduka imvugo igahinduka ukibaza ko aribwo busirimu ariko ntabwo aribyo kuba ari ukwibeshya ikinyarwanda n'ururimi ruremereye rukomeye cyane n'ururimi rukomeye cyane waba uruvuze waba utaruvuze buri umunyarwanda mu muco wacu hari ururimi umuntu akoresha atavuze umuntu arakubona gutya yagushinga ijisho akaba aravuze yahindukira yakureba wabona ijisho rye akabavuze ijambo amagambo menshi cyane kandi akomeye cyangwa umuntu ashobora kuvuga ijambo rimwe gusa rikaba rikubiyemo byinshi cyane umuntu ashobora kugutuma ubutumwa buremereye cyane wagenda wagira hari akaguhamagara akakureba aturamenye iyo avuze ati uramenye abavuze pe abavuze ibintu byinshi cyane wowe uzi umuco uzi n'ururimi uhakura impamba cyangwa se ibyo gutumye ukamenya n'uburemere bwabyo ururimi ni ikibazo guta ururimi ni ikibazo gikomeye cyane uba witaye uba wiyambuye icyo uri cyo ikikugira icyo uri cyo kigutandukanya n'abandi ababa mu mahanga rero turabizi imico yo mu mahanga hari imico nyine ubona yenda gutandukanaho ni yacu buriya mu kinyarwanda umuntu iyo akubwiye ati ndagutumye uragiye aho ugiye ntuzabimbwa iyo avuze ngo ntuzabimbwa aba avuze byinshi cyane ariko mu mahanga abana bakura babona abantu basoma imbwa basangira n'imbwa bakikira imbwa babana n'imbwa imbwa iruta n'umuntu urumva inahenze cyane ihabwa umurage umuntu yapfuye ifungurirwa konti muri banki itangirwa za insurance nyinshi cyane utatangira ku bantu urumva biba bitandukanye ni na yambwa yo mu kinyarwanda ariko mu kinyarwanda n'abanyarwanda imbwa no kuva kera imbwa barazikunda ariko imvugo y'imbwa yo kwita umuntu imbwa cyangwa kumubwira ngo ntakabimbwa si kimwe na yambwa yambwa mu kinyarwanda n'itungo nk'irindi na ryiza abantu baraziciriraga zikanabafasha no guhiga bakazihigisha ikaba ifite n'akamaro kayo nyine ariko mu kinyarwanda nyine iyo umuntu akubwiye ati ntubimbwa ntuzabimbwa aba afite kinini cyane avuze nk'abitabiriye izi ntambara zo kubohora igihugu cyacu ku rugamba ntabwo nta mwanya uba ufite wo kuvuga amagambo menshi cyane maremare oya haba hari byinshi bigomba gukorwa mu gihe gito kandi wareba nabi bigatwara ubuzima bw'abantu washoboraga guhamagara rero mugenzi wawe kuri kwitumanaho wumva byamukomeranye umwanzi amumereye nabi ugasanga utaramubwira amagambo menshi cyane ariko ukamuhamagara akakwitaba uti ntubimbwa sha yabaga amenye icyo uvuze icyo gihe yarashikamaga akahaba umugabo ururimi rw'ikinyarwanda ni ururimi rukomeye cyane kandi rwiza rugira umuntu w'ingirakamaro ni ururimi ni rwo rushimangira umuco wacu umuco uremereye cyane
kandi munamenye ko n'ururimi ruvugwa n'abantu benshi muri aka karere dutuyemo hari abaruzira bakazira urwo rurimi bakazira n'uwo muco ariko ntibivuze ko atari benshi tugomba kuba turi nka miliyoni zitari hasi ya 30 muri aka karere abantu rero bari hamwe mu karere bavuga ururimi rumwe bafite n'umuco umwe baba ari abantu baremereye cyane bari abantu batsindagiye bafite imizi ntabwo ari abantu bajegajega n'ururimi rero ruduhesha ishema n'umuco uduhesha ishema umuco wacu dukwiye kuwusigasira kandi bikaduhesha kuba abanyarwanda beza bikaduhesha kuba abanyarwanda beza bakomeye batera imbere buriya ururimi rwacu iyo rutaza gutambamirwa n'ubukoroni wenda ngo batwigishe gusa ibyo bashaka bandike ibyo bashaka bijyanye n'inyungu zabo bagiraho barwarukiriza ubu natwe ururimi rwacu ruba rwarakuze rukajya muri science rukajya mu mibare ukaba warukoresha muri chemistry muri physics muri hose ariko ntarirarenga ururimi rushobora gutezwa imbere rugakoreshwa no mu ikoranabuhanga kandi rukadukorera byinshi cyane ni byiza rero ko abantu cyane cyane mwe ababa mu mahanga mushishikariza abo bana bacu kwiga ururimi n'umuco mukabazana no mu gihugu cyane cyane birumvikana kwigisha ururimi gusa mu rugo umwana yirirwa n'abanyamahanga avugana nabo gusa yagira no mu rugo haba ibikinisho haba iki n'abakozi akaguma muri rwa rurimi kuvuga ikinyarwanda neza biragorana ariko gufata umwanya mu biruhuko mukabazana nk'uku hakaba isano y'icyo bari cyo nk'abanyarwanda n'igihugu cyabo bakagisura bagasura ingoro ndangamurage nyinshi ziri hano bakabona abanyarwanda benshi bakabona ko n'igihugu cyabo gisa neza hari na byinshi byiza kirusha ibyo bihugu barimo kubera ko u Rwanda aho rugeze uyu munsi bitewe naho ruvuye muzi imyaka 30 ishize buri munyarwanda wese uri mu mahanga aterwa ishema no kuza muri uru Rwanda kurureba nta sona bafite ntabwo igihugu cyacu giteye isoni giteye ishema kuko hari byinshi cyane turusha na hari ahandi tuba turi haba mu isuku haba mu nyubako haba mu bidukikije haba mu bantu bafite umuco haba mu mutekano hari byinshi cyane kandi nabo iyo baje nahangaha abo banyamahanga barabyivugira ko u Rwanda ari rwiza rero kuzana abana banyu bakabona igihugu mu bihembwe runaka mwabonye umwanya n'uburyo abana bakasanga mu gihugu cyabo bagakunda igihugu ni nako n'ururimi bazarushaka kugira ngo barumenye turashimira rero cyane by'umwihariko abanyarwanda baba mu mahanga bagize iki gitekerezo cyo gushyigikira no guha agaciro umuco n'ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda bagabitoza abana cyane cyane urugero rwiza ni ishuri umuco ry'iriyeje mu Bubiligi twabibonye abana benshi abaturuka mu Bubiligi mu Bushinwa muri Amerika Australia bagaragaje ubumenyi mu kuvuga imivugo iri ni intambwe nziza
icya mbere nuko bakunze igihugu cyabo nuko bikunze bagakunda icyo bari cyo aho niho tuzahera n'ururimi rwabo barumenya kurushaho turashimira rero cyane cyane leta yacu y'ubumwe bw'abanyarwanda idahwema gushaka ikintu cyose cyateza abanyarwanda imbere harimo no guteza imbere umuco n'ururimi rwacu murakoze cyane